byafasha impande zombi zibyumvikanye byo kugiye ku ngingo ya kane ingingo ya kane nayo iri mu itegeko muri iteka rya minisitiri rigenga rigena ibigingenzi kuko ayo masezerano yanditse nayo ikaba ari icya tukaba dukwiriye nayo kuyimenya ni uko amasezerano urimo bivuga ngo ni ururimi bwumvwa n'impande zombi iyo abantu bombi bari abanyarwanda barukora mu kinyarwanda umukozi mukoresha kumva indimi zitandukanye icyo gihe amasezerano yo murimo akorwa mu ndimi ebyiri bumwe umukozi yumva n'uwo mukoresha iteka rya minisitiri itegeko ry'umurimo turihuta ntabwo ni ukwibukiranya bivuga ku gihe cyo kugerageza umukozi ku kazi bita probation ibi ni ukwibutsa ko ubushize mu gihe cyashize yari ameze ivugwamo hanyuma tukibuka ko nanone iyi probation period itegeko ritafunze ngo rivuge ngo n'amezi atatu kuko yaravuze ngo igihe bigaragaye ko umukoresha yabonye ko umukozi atapafominze mu gihe cy'amezi atatu ashobora kongera icyo gihe kugira ngo yongere arebe ko umukozi yakwikurunga mu byo yakoraga hanyuma hakazamo n'ikindi kintu kivuga ko umukozi iyo agiye akava mu kigo akongera kukigarukamo akajya gukora ku mwanya yakoragaho mbere kugira ngo nayo ni ingingo nshya muri iri tegeko nabyo tugeze ku yindi ngingo ya 14 nayo twashyize mu cyatsi kuko nayo ijyanye n'iki gihe turimo nk'uko nabivuze ni ingingo ijyanye n'ibyo bita modifikasiyo ya kontara cyangwa se guhindura amasezerano itegeko rikavuga ko amatwe cyangwa atazayagiranye mbere zihisemo kuvuga ngo arinde kugira ibyo icyo gihe rero bakavuga ngo iyo bibayeho uruhanya n'urundi bikemerwa ari uko kwezi impande zombi zikumvikane iki rero nacyo ni ikintu tuvuga tuti ntihagire abantu bavuga ko imibanire yabo n'abakozi amategeko yafunze ahubwo muri ya social dialogue cyangwa muri kwa kuganira kw'abantu bagiranye amasezerano ndavuga umukozi n'umukoresha bashobora n'ubu kongera kugirana ibyo bahindura mu masezerano yabo bakabyumvikanaho umurimo tukajya ku umushahara n'izindi benefits nicyo se nubwo uburenganzira buhari ariko ibyo bikorwa byubahirije iyo ngingo hanyuma bikavuga ngo iyo bibayeho ko benefits umukozi yabonaga zigabanutse umushahara n'ibindi yagenerwa hajya habaho ko bibaho ari uko umukozi abyemereye iyo habayeho ariko iyo hatabayeho kuko bigabanuka ntabwo ari ngombwa ko umukozi abyemera gukoresha yabihindura kwishyura kuri mwanya mu gihe bifitiye ikigo akamaro iyo ngingo ye ku ngingo ya 18 nayo banza niyo yabaye ingingo y'isitari muri covid 19 mu mategeko y'umurimo iyi ngingo abo twagiye tubona bamwe bakoze guhagarika amasezerano bakayataminetinga iyi ngingo niyo twagiye tubona yakoreshejwe ikaba rero ivuga ko gusubika ibi ni ugusubika si ugusesa gusubika amasezerano y'umurimo bikorwa iyo habayeho sinyobitireho ahubwo
yepuga ibyakunze kwibandaho abaho kusiye impamvu nabyageze bite abenshi baranabikoresheje icya mbere harimo ikintu cyitwa ngo iyo habayeho strike cyangwa lockout ni ukuvuga ngo abakozi bigaragambije cyangwa umukoresha yafunze ikigo nk'uko amategeko byemewe icyo gihe habaho icyo kintu cyo ko amasezerano y'umurimo yaba suspended cyangwa akaba asubitse ingingo icya kabiri iyo habayeho disciplinary layoff cyangwa se habayeho guhagarika umukozi ku kazi mu byo bita ari mu gihano cya administrative icyo gihe bazerekana ko kimara kitagomba kurenza iminsi umunani bigena bw'amasezerano y'umurimo aba asubitse cyangwa se iyo umukozi yahagaritswe cyangwa yafunzwe mu gihe kitararenza amezi atandatu cya kane igihe habayeho guhagarika imirimo y'ikigo kubera impamvu z'ubukungu cyangwa iza tekiniki abenshi aka ka kane niko bagiye bandika mu mabaruwa bandikiye abakozi aka gatanu